Ubu noneho tugiye kubereka abakinnyi bose bakina mu ikinamico Urunana. Abantu benshi bumva ikinamico Urunana kuri radiyo, ariko bakibaza bati: "Ese abakinnyi bakina ikinamico Urunana ni bande? Basa bate? Bateye bate?" Harimo abeza, harimo abaraza kubatungura benshi bagiye batandukanye. Niyo mpamvu gusaba nawe kuza kwandika muri comment, ukaza kutubwira ni uwuhe mukinnyi w'Urunana waba wari uzi, uko wamukekaga akaba atari ko wamusanze. Uraza kubyandika muri comment. Nkwibutsa ko nuza gukunda iyi video uza gukanda subscribe, kuri like ndetse n'ahandi hose. Murakaza neza rero, njye nitwa Eric Ratu. Ntago nzi ngo wowe ngo umukinnyi w'Urunana ukunda ni uwuhe, ariko njyewe nabatondetse hari icyo ngendeyeho gusa. Ntago nagendeye ngo ukuntu wenda bakina neza cyangwa iki. Gusa icyo nzi cyo ni uko uwawe nawe uraza kumubonamo. Umukinnyi w'Urunana ukunda cyane mu ikinamico Urunana uraza kumubona. Number one, nimero ya mbere rero ku rutonde rwacu twahasize uyu mugabo uri kubona muri screen. Ni umugabo mwiza cyane, bamwita Tadeyo. Tadeyo rero yakinaga Urunana, ariko ubusanzwe akaba na n'umuyobozi mu buyobozi bw'u Rwanda, ni Edouard Bamporiki, muramuzi neza cyane. Ubu ngubu ari muri gereza, ariko yari umukinnyi w'Urunana ubiryoshya cyane. Edouard Bamporiki agakina yitwa Tadeyo, ngira ngo mwamubonye neza cyane. Ku mwanya wa kabiri cyangwa se kuri nimero ya kabiri turahasanga abantu bakeye, murababona, ni umugabo bita Shyaka ndetse n'uwo bita Muganga Devota. Abantu benshi ntabwo mwari muzi ngo Muganga Devota ni uwuhe cyangwa se Shyaka ni uwuhe. Nizere ko uri kubiha amaso yanyu. Ku rutonde rwacu kandi, ku mwanya wa gatatu turahasanga undi mugabo mu ikinamico Urunana ubiryoshya cyane. Abantu bakunda kwiyumvira akaradiyo baramuzi cyane, bari kumva Urunana, bamwita Filipo. Muramubona neza cyane, uwo mugabo muri kubona muri screen ni Filipo. Ndabizi ubu hari abantu bari kwibaza bati: "Ese Mutesi na Petero bamwe bagurutse ibinyoni baraza ryari?" Humura, nabo turaza kubageraho. Ariko ku mwanya wa kane tuhafite undi mugabo nawe ubiryoshya cyane mu ikinamico Urunana, bamwita Gitefano. Gitefano muramuzi neza cyane, uyu nguyu ni n'umunyamakuru kuri Radiyo Rwanda, muramuzi cyane. Hari abandi bantu rero baba mu ikinamico Urunana. Ni umusore hano witwa Nizeyimana, ndetse murakumubona ku gafoto ari kumwe n'umukobwa bita Aline. Abo ngabo nabo bakina mu ikinamico Urunana. Ku mwanya wa gatandatu tugiye kuhasanga umukecuru bita cyangwa se umumama bita Rangwida, ari kumwe n'agakobwa ke bita Lopez. Aba ngaba nabo murabazi. Uyu uriya mwana muri kubona ni Lopez, uyu mumama ni akina ari mama we, bamwita Rangwida. Tunyarukiye kandi ku mwanya wa karindwi turasanga undi mugabo, nimba namwita umugabo, nimba namwita umusore, muramuzi neza cyane, bita Karemera. Karemera nawe mu Runana arabikora cyane. Uwo nguwo rero muri kubona muri screen zanyu, nimba ari smartphone mufite, nimba ari machine computer, ntago mbizi, ariko uwo nguwo muri kubona ni Karemera kabisa. Kandi ubu wasanga mutarakora subscribe, mwaba muri abana babi. Mutarambirwa, tugiye kubasoza ku mwanya wa munani. Ku mwanya wa munani turasanga undi musore bita Patrick. Patrick muramuzi neza cyane nawe mu Runana, niba ari we wogoshaga, wigeze gushinga salon de coiffure, mushuti wa Petero. Patrick muramuzi cyane, ni uwo nguwo rero, ni uwo muba mwumva, ni uko nguko asa. Patrick muramubona neza cyane. Hari akandi kana gatoya muri kubona hano muri screen zanyu, umwana usa naho akiri muto cyane, ukina yitwa Claire. Uwo ni umwana rero muto cyane witwa Claire, akaba akina ari umukobwa wa Bushombi, muramuzi cyane, ni uwo nguwo Claire. Indi foto muri kubona muri screen zanyu tuzanye, tuyisizeho abantu bageze muri batatu, twabafatanije kugira ngo bataza kuba benshi. Muramubona uri ku mwanya wa mbere, bamwita Makurata, mu ruhande navuga rw'ibumoso. Ku mwanya wa kabiri hariho umukobwa bita Nyiraneza, hanyuma ku mwanya wa gatatu hakaza umugore bita Kankwanzi. Kankwanzi ari nawe mugore wa Bushombe, murabazi neza cyane abangaba. Hari utundi twana mujya mwumva mu Runana tugira imico myiza dutandukanye na Petero na Mutesi bamwe bajya babikurutsa. Utwo twana rero n'uwo bita William ndetse n'akandi kana k'agakobwa bita Donata, murabazi neza cyane. Dore n'abo ngabo muri kona muri screen zanyu, William na Donata. Hari undi mukobwa mu Runana ufite ijwi ryiza kandi umukobwa mwiza cyane ukina ikinamico Urunana, bamwita Yvonne. Uwo muri kubona rero muri screen zanyu yitwa Yvonne mu ikinamico Urunana. Tukimara kureba Yvonne kandi, ntago twakibagirwa kubabwira ko hari undi mugabo uba mu ikinamico Urunana, muramuzi nawe ariko mumuzi ku ijwi, bamwita Ngarambe. Ngarambe rero ni uwo mugabo muri kubona muri screen zanyu, niwe Ngarambe. Nizere ko mwamubonye. Tukiva kuri Ngarambe, ubwo iby'imibare ntago nkikiri kubivuga kugira ngo tubashe kwihuta. Tukiva kuri Ngarambe, ntago nakibagirwa kubereka umumama mwiza cyane ukina mu ikinamico Urunana, bamwita Nyiramariza. Muramubona kuri screen zanyu, uwo ni Nyiramariza. Turi kugenda rero tugana ku musozo. Hari abantu bageze muri bane ntarababwira kandi murabazi cyane, mwankubita mumbwira ati kuki ubasize. Reka tujye ku mugore bita Mariana. Mariana uwo muri kubona muri screen zanyu, muramuzi ibyo akora mu ikinamico Urunana n'ibyo akina, ni uwo nguwo rwose. Tuvuye kandi kuri Mariana, reka duhite tujya kuri uyu mugabo. Hari umugabo rero wanditse amateka mu ikinamico Urunana, ntitwakirirwa tumuvugaho byinshi kuko ibyo mumuziho nibyo byinshi kundusha. Bamwita Bushombe. Mwibazaga muti Bushombe ninde? Uwo mugabo muri kubona muri screen zanyu utemberamo yitwa Bushombe. Tukiva ku mugabo Bushombe rero, ari nawe mugabo wa Kankwanzi, reka duhite tunyarukira kuri ba bana bajya babigurutsa. Reka duhere kuri uyu musore bita Petero. Petero ni umwana ukiri muto cyane, muramubona mu isura ukuntu asa, ni umwana ubona ko ari mu myaka ikiri yo hasi. Yes, uwo nguwo muri kubona rero ni Petero. Tugana ku musozo kandi, hari agakobwa k'agasheri ka Petero mujya mwumva mu Runana bita Mutesi. Ako gakobwa mubona muri screen rero bakita Mutesi, niko gakina ari Mutesi mu Runana, kamwe kajya gakora amahano menshi agiye atandukanye kari kumwe na Petero. Petero akoshya kakemera, ni ako ngako ka Mutesi. Inshuti, bavandimwe, bakunzi b'Udushya Kingdom, nizere ko mwakoze subscribe kugira ngo ntaza kurakara, kugira ngo n'ubutaha muzakurikirane video zanjye. Nitwa Eric Radu, mbahoza ku mutima, uyu murongo ni uwanyu. Ciao ciao.